Igitabo Intambara Ikomeye igice cya 8. Ruteri imbere y'urukiko rw'I Worms. Undi mwami witwaga Charles V yima mu Budage, intumwa z'I Roma zihutira kumushyira urwandiko rwo kumuha impundu bagira ngo baze kubona uko bamucyamurira gukoresha imbaraga ze ngo arwanye abo bayobozi b'ubugorozi bw'idini. Ariko umutware umwe Elector wa Saxony wari warafashije abimitse Charles ngo abe umwami amugira inama yo kutagira icyo akora kuri Ruteri kugeza ubwo azamuhamagara mu nama. Ubwo umwami ayoberwa icyo akwiriye gukora cyangwa kureka ku bw'ayo matsinda yombi atavuga rumwe. Abo ku ruhande rwa Papa nta kindi bashakaga uretse urupfu rwa Ruteri. Elector wa Saxony we yavugaga ko nta muntu n'umwe yaba umwami w'abami cyangwa undi uwo ari we wese wari werekana ububi bw'inyandiko z'umugorozi, akaba ariyo mpamvu asabira Martin Ruteri guhabwa urwandiko rw'inzira rutuma arindwa kugira ngo ashobore kujya kwisobanura ubwe imbere y'urukiko rugizwe n'abahanga kandi b'inyangamugayo. Abanyamashyaka b'I Buholandi bari bategereje inama nkuru y'intara zose yendaga guteranira vuba mu mudugudu wa Worms. Ubwo hari hashize igihe gito umwami Charles yimitswe. Hari hariho n'ibindi byerekeye ku butware bw'igihugu, ariko ibyo byose byasaga naho ari ubusa ubigereranyije n'umurimo w'uwo mwubahamana w'Winterberg. Rugikubita, Charles yabwiye Elector wa Saxony ngo azane Ruteri mu nama nkuru, ahamirize Ruteri yuko azarindwa icyerekeye urugomo cyose kandi ko azahabwa uburenganzira bwo kuganira nawe ibintu bikomeye, cyane cyane ibikurura impaka. Ruteri ubwe yifuzaga kugaragara imbere y'umwami. Ubuzima bwe bwari bumaze gucika intege, niko kwandikira Elector ati, niba ntashobora kujya I Worms mfite ubuzima butagira umuze, bazanjyanayo ndwaye nk'uko ubu bimeze. Umwami w'abami nampamagara, Imana izabimpamagaye. Nashaka kungirira nabi kuko uko bigaragara arifuza kumenya neza ibyanjye, Imana izabibireba. Umukiza wanjye ariho, wa wundi warinze abasore batatu akabavana mu itanura ry'umuriro. Imana nibona atari ngombwa kundinda, njye ndi iki ko ntacyo ndicyo? Igikwiriye ni ukurwanya icyatuma ubutumwa bwiza busuzugurwa n'inkozi z'ibibi n'abatemera Imana. Nzemera kumena amaraso kuko tutazi icy'ingenzi kuruta ibindi muri byo, niba ari ubuzima bwanjye cyangwa ari urupfu. Ariko ntimwibwire ko mfite ubwoba bwatuma mpunga cyangwa nisubiraho. Sinshobora guhunga kandi rwose sinshobora kwisubiraho. Ubwo iwo mzi bumvaga inkuru y'uko Ruteri agomba kwitaba urukiko, abaturage barababaye cyane. Aleandere wari intumwa ya Papa yari ashinzwe kugenzura neza uko byifashe, abonye bimeze bityo arababara cyane biramurakaza. Yabonaga ko ingaruka yabyo ihindukirira nabo ubuyobozi bwa Papa. Guca urubanza mu buryo buhinyuza ijambo rya Papa wamaze kuvuga ko Ruteri akwiriye gucibwa byajyaga kuba ugusuzugura ubutegetsi bwa nyir'ubutungane. Nanone yatinyaga ko kwiregura k'umuyobozi ku ngingo zikomeye aregwa byayo by'ibikomangoma bikava ku ruhande rwa Papa. Ku bw'izo mpamvu yereka umwami ko adashimishijwe rwose n'uko Ruteri yitaba urukiko rw'I Worms. Abikorana ingufu cyane, asaba yinginga kugeza ubwo umwami avuye kwizima yandikira Elector ko niba Ruteri adashaka kwisubiraho agomba kuguma I Wittenberg. Aleandre amaze kubona ko urugamba rubatsinze, agerageza ubundi buryo bwose bushoboka kugira ngo abone icyo aciraho iteka Ruteri. Ashakisha impamvu zikomeye yavuga zikitabwaho n'ibikomangoma n'abihaye Imana na rubanda rwose bagize itorero, arega umugorozi ubuyobe, ubugome, kwanduza ibyera no gutukana. Ariko guhubuka n'umutima yabikoranye bihera ko bigaragaza neza ko abikoranye umutima w'urwango no kwihorera, aho kugaragaza ko abikoranye umutima wo kurwanira ubusugi bw'itorero. Umutima utuje udafite icyo umurega Ruteri yari afite wemezaga bari aho ko arengana. Aleandre akuba inshuro ebyiri uburakari yari afite, maze ahatira umwami gukora byihutirwa ibyo Papa ashaka. Umwami Charles amaze kurambirwa n'ako gahato, asaba ko intumwa ya Papa izana ikirego mu rukiko. Papa yari afite abahanga bake mu kuburana kubera imibereho bari bafite n'amashuri bize. Naho inshuti za Ruteri zari zitegereje kandi zifitiye ubwoba ingaruka z'ibyo Aleandre yavuze. Iteraniro ry'abantu ribonye intumwa ya Papa ihingutse n'icyusa cyinshi zirushaho gutinya. Ibitekerezo bya benshi byahise byibuka ibyagiriwe Yesu Umukiza igihe bamushushubikanyije kwa Ana no kwa Kayafa, bakamujyana no kwa Pilato bamusabira gupfa. Aleandre akoresha ibyazi byose n'ubuhanga mu mvugo kugira ngo asenye ukuri. Niko kuvuga ibirego abigerekaho ibindi birego ngo yicishe Ruteri, amwita umwanzi w'itorero na leta, umwanzi w'abariho n'abapfuye, umwanzi w'abihaye Imana bose n'abakorera bushake, umwanzi w'inama y'abepiskopi n'abakristu bose muri rusange. Aravuga ati, amakosa ya Ruteri yemeza ko akwiriye gutwikwa hamwe n'abantu 100,000 yayobeje arahagije. Mu kurangiza yerekana agasuzuguro afitiye abemera kwizera gushya, ati, abo bayoboke ba Ruteri ni bantu ki?
Ako gatsiko katampaye agaciro kabigira inshyanutse mu kiboneza mvugo abapadiri bataye umutwe abacamanza babaswa n'abakomeye bitesheje agaciro maze bakivanga na rubanda bayobije bakabatesha inzira. Ntibareba uko abayoboke b'itorero gatolika bangana ko ari benshi kandi ari abanyabwenge n'ubushobozi. Icyemezo gifatwa n'imbaga nyamwinshi kirahesha amaso y'injiji kubona. Kereka batazi gufata ibyemezo akaga kabategereje kirakomeza bari bafite intege nke kandi gikomeza bafite ubutwari. Abaharaniye ukuri mu bihe byose byabayeho bagiye bahura n'abarwanisha izo ntwaro. Nibyo bitekerezo bizakomeza kuvugwa birwanya batinyuka bose kwerekana ko batemera amakosa bakoresheje inyigisho zumvikana zivuye mu ijambo ry'Imana. Abanyedini gihogera bazavuga bati abo se kandi nibande bazanye inyigisho nshya. Dore nawe ni bake bigaragara ko hari ibyo batazi kandi ni n'abakene. Nyamara bagatinyuka kuvuga ko bafite ukuri no kwitwa ubwoko bwatoranijwe n'Imana. Ntacyo bazi, barishuka. Mbega ukuntu dufite itorero rigizwe n'abantu benshi kandi bakomeye. Mbega ukuntu muri twe hari abantu b'ingirakamaro b'abahanga bafite ubushobozi. Ngibyo iby'abantu b'ubu bitwaza ngo isi bayigire iyabo, ariko ntibarusha bahozeho mu gihe cya Luteri. Ubugorozi ntiburangirana na Luteri nk'uko bamwe babitekerezaga. Bugomba gukomeza mu mateka kugeza ku mpera y'isi. Luteri yakoze igikorwa gikomeye, igikorwa cyatumye n'abandi barushaho gutekereza iby'umucyo Imana yamumurikiye, nyamara ntiyahawe umucyo wose wagombaga guhabwa isi. Kuva icyo gihe kugeza ubu, imicyo myinshi kandi mishya yakomeje kumurikira ibyanditswe byera, kandi ukuri gushya kugenda guhishurwa kugeza uyu munsi. Imvugo y'intumwa ya Papa yatangaje cyane abagize urukiko. Luteri ntiyari ahari ngo avuguruze iyo ntyoza y'akataraboneka ya Papa akoresheje ukuri kunyomoye kw'ijambo ry'Imana. Nta muntu n'umwe washoboye kurengera umugorozi. Ikinjiye mu bitekerezo bya bose ni ukurandurana n'imizi ubuyobe bwazanywe na Luteri. Roma yari yabonye uburyo bwose bwo kurengera ibitekerezo byabo. Uw'intyoza muri bose yari amaze kuvuga. Ntacyo yasize mu byo yari afite kuvuga byose. Ariko uko gutsinda yibwiraga kwagaragazaga ahubwo ishusho yo gutsindwa. Icyari gisigaye noneho kwari ukugenzurana ubushishozi ahari ukuri n'ibinyoma hagati y'abo bombi bahanganye. Kuva ubwo Roma ntiyari ikiri mu mutuzo n'umutekano nka mbere. Abenshi mu bari bateraniye aho bari biteguye gutanga Luteri ngo abe igitambo igihe cyose Papa bitegetse. Ariko benshi mu bayoboke be bari bababajwe cyane n'ubuhenebere itorero rifite kandi bifuzaga ko hagira igikosorwa mu byari bibabaje cyane Abadage biterwa no gushayisha mu bibi no kwikundira inyungu. Intumwa ya Papa yari yerekanye mu gihe gikwiriye igitugu cy'ubutegetsi bwa Papa. Umukiza ashyira mu mutima w'umwe mu bajyanama b'urukiko igitekerezo cyo kwerekana kumugaragara ingaruka mbi z'ubutegetsi bw'igitugu nk'ubwo. Witwa George Wisaxe ahagurukira mu iteraniro ry'ibikomangoma maze yatura kumugaragara ubuhendanyi n'ububi bukabije bigaragara mu ngoma ya Papa kandi agaragaza ingaruka zabyo mbi. Niko kurangiza agira ati dore bimwe mu bikorwa bibi biregwa Roma. Ntibakigira isoni, icyo bitayeho ni ikintu kimwe gusa, amafaranga. Ukongera uti amafaranga. Ku buryo ababwiriza bagombye kwigisha ukuri batangiza inyigisho z'ibinyoma kandi uretse kuzihanganira barazihembera, uko barushaho kubeshya niko barushaho kubihemberwa. Muri iyo soko y'imyanda niho havomwa amazi y'ibiroho. Gukunda iby'isi ni intandaro yo gukunda amafaranga. Ako ni akaga katejwe n'intumwa ya Papa kakaba gashenguye imitima y'abakene yaciriyeho iteka. Ubugorozi bukomeye burakenewe ahantu hose. Luteri ubwe ntiyajyaga kugira imbaraga zingana zityo zo kwamagana ububi bw'ubupapa, kandi ibirego by'intumwa ya Papa ntibyajyaga kubura kwitabwaho no gukora ishyano kuko byari bivuzwe n'umwanzi ruharwa w'umugorozi. Iyo amaso y'abari bateraniye aho ajya guhwezwa, bajyaga kubona ingabo z'abamarayika b'Imana bari hagati yabo bakwirakwiza umucyo mu mwijima w'icuraburindi, barimo berekeza imitima y'abantu ku kwakira ukuri. Imana y'imbaraga y'ukuri kandi y'ubwenge bwose niyo yari ifite mu maboko yayo abanzi b'ubugorozi kandi yateguraga inzira y'umurimo wayo ukomeye wari ugiye kubaho. Martin Luteri ntiyari ahari, ariko ijwi ry'uruta Luteri ryumvikanye mu iteraniro. Urukiko rutegeka ko umugorozi ahamagazwa rutitaye ku kwinginga, gusaba no kubirwanya bya Aleandre, umwami ageraho arabyemera, Luteri ahamagazwa imbere y'urukiko. Iryo tegeko riherekezwa n'urwandiko rw'inzira rutanzwe n'umwami rumuhesha kurindwa no kumugarura nta kimwakuye. Umugabo w'intwari ashingwa kumutwaza impapuro i Wittenberg no kumugarura i Worms. Abari inshuti za Luteri bagize ubwoba baranatangara, kuko bari bazi inzika n'urwango abo bantu bafitiye Luteri, batinya yuko urwandiko rw'inzira yari afite rutajyaga kumwubahiriza, bamugira inama yo kutishyira mu kaga. Abasubiza atyo ati
Intumwa za papa ntizishaka yuko ngiwoms ahubwo bashaka yuko nshirwaho iteka ngapfa ariko ntacyo bitwaye ntimurushwe munsabira ahubwo musabira ijambo ry'Imana Kristo azampa ubushobozi bwo kunesha abakozi b'umubi sinzigera nemera ibyabo kandi nzabatsindisha kwemera gutanga ubuzima bwanjye ngapfa iwo muzibari mu myivumba gatanyo ngo banyemeze kwisubiraho ariko dore kwisubiraho kwanjye nuko nigeze mbivuga n'ubundi ko papa ari intumwa ya Kristo ariko noneho ubu mvuze ko papa ari umwanzi wa Kristo akaba ahubwo ari intumwa ya Satani Luteri ntiyajyaga gukora urwo rugendo rw'akaga wenyine nubwo yari afite urwandiko rw'umwami abantu batatu bo mu nshuti ze biyemeza kumuherekeza abanyeshuri benshi n'abaturage bacengewemo n'ubutumwa bwiza bamusezera barira nguko ku mugorozi n'abamuherekeje bafashe urugendo bava Wittenberg mu rugendo Luteri yabonaga ibitekerezo by'abantu birimo ubwoba mu midugudu imwe ntibigeze bamucira kare urutega ageze Intambara umupadiri yeretse Luteri nta jambo avuze ishusho y'umugorozi wabayeho mu Butaliyani witwaga Savonaro wapfuye nk'uwahowe Imana azira gukunda ukuri Luteri asobanukirwa n'icyamubwiye ariko ntibyamuhungabanye umunsi ukurikiyeho aza kumenya ko inyandiko za Luteri zaciwe Worms itegeko ry'umwami w'abami ryashyizweho risaba ko inyandiko zose zaciwe zishyikirizwa abacamanza wa muherekeza w'intwari aza gucika intege maze abaza Luteri niba kiyemeje gukomeza urugendo aramusubiza ati ye nubwo namaganywe mu midugudu yose ageze Erfurt yakirwa mu cyubahiro gikomeye n'abantu benshi bamwishimiye yinjira mu mudugudu aho yahoze asabiriza agace k'umugati wo kurya mu gihe yari akiri umwana bamurarikira kubwiriza kandi yari yarabibujijwe ariko umuherekeza we yari yabyemeye nk'umupadiri azamuka kuri aritari muri kiliziya aho yahoze ashinzwe gukingura inzugi no gusukura ibyicaro by'abakristo Luteri atangira kubwira abantu bamufitiye inyota cyane amanyagurira umutima w'ubugingo abo bashonje yerekana ko Kristo ari ufite icyubahiro kiruta icya papa n'intumwa ze n'abami bose Luteri ntiyigera abahishurira ko ari mu kaga ntiyigera nashaka ko abo bamwumva bagira icyatuma bamugirira impuhwe ari yibagira ubwe yerekana Kristo gusa wenyine yishyira mu bwihisho bw'umuntu w'i Karuvari agendereye gusa kwerekana ko Yesu wenyine ari we mukiza w'umunyabyaha aho Luteri yanyuraga hose bamwakiranaga amatsiko abantu benshi baza kumusanga bihuta baramuzenguruka bazanywe no kumuburira imigambi y'abaromani bati bazagutwika nk'uko batwitse Husi ariko Luteri arabasubiza nta bwoba bati niba nkongeza umuriro ukaka kuva Wittenberg kugeza Worms ibirimo ibyawo bikagera no kwijuru nzawunyuramo mu izina rya Yesu umukiza nkomeze kumwamamaza inkuru ivuga ko ari hafi kugera Worms itera abantu ubwoba bwinshi inshuti ze zahindaga umushyitsi kubw'ubuzima bwe abanzi be batinyaga ko ibyo bamurega bitafata nuko bakora uko bashoboye kose ngo bamubuze kwinjira mu mudugudu abari mu ruhande rwa papa bamugiraga inama yo kwemera ko bamwakirira mu nzu y'umwe mu nshuti ze aho bibwiraga ko bashobora kumvikana nawe byose bikarangiriraho abari mu ruhande rwe nabo bakamubwira iby'ibyago bimutegereje ngo bamutere ubwoba ariko byose bifata ubusa Luteri wari umuntu udahindagurika arababwira ati nubwo abadayimoni bose baba bateraniye Worms nk'uko amategura agerekeranye ku nzu sinzatinya kuhinjira igihe Luteri yinjiraga Worms abantu bari bahuruye kumusanganira barutaga cyane abasanzwe baza gusanganira umwami w'abami ahantu hose hari hari ubwoba nuko muri icyo gihururu cy'abantu akajwi gato kaza kumvikana k'umuntu uririmba indirimbo y'abapfu nkaho byabaye kuburira Luteri ngo agiye gupfa mu gihe yavaga mu modoka aravuga ati Imana niyizandengera Umwami w'abamahamagaza inama kugira ngo bamenye icyo bakwiriye gukorera Luteri. Umwe mu bepiskopi warinda kore katerura amagambo ati twamaze igihe kirekire tuganira ibyo. Nyakubaho, icyo twiyemeje ni ukumwikiza uriya muntu kandi vuba. Mbese Six Monde ntiyicishije Husi umuriro. Ntitugomba kureka cyangwa ngo duhe urwandiko rw'inzira umuhakanye. Umwami w'abami arasubiza ati ibyo twasezeranye tugomba kubikomeraho. Nuko icyemezo cyo guhamagaza Luteri gifatwa ubwo. Abo mu mudugudu bose bumvaga bashaka kubona uwo muntu w'akataraboneka nuko akimara kuruhuka amasaha make gusa abona abashyitsi benshi baje kumureba abategetsi bagenda ku mafarashi abanyamadini abahagarariye rubanda n'abandi abanzi be bamubonye batangazwa n'inyifato ye y'ubutwari ubwiza n'umunezero afite ku maso n'imvugo y'ubuhanga ihesha ijambo rimuvamo ryose imbaraga ikomeye bamwe ntibashidikanya kuvuga ko akoreshwa n'imbaraga mvajuru Abandi bavuga nk'abafarisayo mu gihe cya Yesu bati arimo abadayimoni umunsi ukurikiyeho Luteri azanwa imbere y'urukiko
Umusirikare mukuru amujyana mu cyumba cy'imanza, ariko agerayo bibanje kuruhanya cyane, kuko ahantu hose mu nzira hari huzuye abantu bashakaga kwitegereza uwo mupadiri watinyutse kurwanya ubutegetsi bwa papa. Igihe Ruteri yanyuzwaga imbere y'ingabo zirinda umwami w'abami zari zikikije icyo cyumba, umwe mu basirikare bakuru yamukomye ku rutugu ati: Padiri muto wijyanye mu rugamba rukomeye, njye ubwanjye cyangwa undi musirikare wese muri twe atatinyuka. Ariko niba uzi kurwanira ukuri kandi ukabushikamye, jya mbere. Imana izakurinda kandi ntugire icyo utinya, Uwiteka azakubera umutabazi. Hanyuma Ruteri ahagarara imbere y'urukiko. Umwami yari yicaye ku ntebe y'ubwami, yari akikijwe n'abakomeye bo mu bwami bwe. Nta wundi muntu wari warigeze ahagarara imbere y'inama ikomeye itangaje nk'iyo Ruteri yari ahagaritswe imbere no kwiregura kubwo kwizera kwe. Kugaragara ry'imbere y'inama kwari ikimenyetso cyo kunesha k'ukuri kw'Imana. Umuntu wari wamaze gucirwa urubanza na papa, none kandi ngo yongera acirwe urubanza n'indi nama. Ibyo byagaragazaga yuko ubutware bwo mu ijuru bwa papa bwari butangiye kugabanyuka. Umugorozi Ruteri amaze kuvumwa agacibwa mu itorero na papa, yasezeranijwe ko azarindwa no kuzumvwa ahagaze imbere y'inama y'abakuru b'amahanga. Itegeko ryari ryaravuye i Roma rimubuza kutazongera kugira icyo avuga, nyamara ubwo yari ahawe urubuga rwo kuvugira imbere y'ibihumbi by'abantu bavuye mu bihugu byose bya Gikristo. Imbere y'iyo nteko y'abakomeye, umugorozi Ruteri wari waravukiye mu muryango woroheje cyane, yasaga n'ufite ipfunwe ryo kugaragara ahatari umwanya we. Ibikomangoma byinshi bibonye inkeke afite ku mutima biramwegera. Umwe muri bo amubwira aya magambo: ntutinye abadashobora kugira ikindi bica uretse umubiri, kuko bidashobora kwica ubugingo. Undi aramubwira ati: nibakujyana imbere y'abami, umwuka w'Imana ni wo uzavugira mu kanwa kawe. Uko niko abakomeye bo muri iyi si basubiraga muri ayo magambo ya Kristo kugira ngo bakomeze umugaragu we mu bigeragezo. Ruteri azanwa imbere y'intebe y'umwami, habaho ituze ryinshi mu bantu. Nuko umusirikare mukuru w'umwami arahaguruka yerekana imizingo y'ibitabo 20 irambitse ku meza, maze asaba Ruteri gusubiza ibibazo bibiri abajijwe: icya mbere, niba ibyo bitabo ari ibye; icya kabiri, niba yemera kwivuguruza akareka ibyo bitabo. Ruteri asubiza ikibazo cya mbere ko yemera ibyo bitabo ko ari ibye, ati: ariko ibyo kumenya ko nkomeye ku byo nanditse cyangwa ko nakwivuguruza, icyo ni ikibazo kigendanye no kwizera n'agakiza k'umuntu. Byaba rero ari ugutinyuka cyane gusubiza ntitaye ko icyo mvuga ari ijambo ry'Imana rikwiye kubahwa cyane, kuko ari ryo butunzi buruta ubundi mu ijuru no mu isi. Kuko nihandagaje, bishoboka ko navuga ukuri kutuzuye cyangwa nkagukabya, bityo nkaba nizaniye gucirwa urubanza na Yesu Kristo wagize ati: ariko uzanyihakanira imbere y'abantu wese, nanjye nzamwihakanira imbere ya Data uri mu ijuru. Nizo mpamvu nsaba nyakubahwa umwami w'abami, mu cyubahiro cye nicishije bugufi, kunyemerera gaheko gutekereza ngo nsubize igisubizo kitabangamiye ijambo ry'Imana. Mu gusaba atyo, Ruteri yagaragaje ubwenge. Abari bateraniye aho bahise bemera ko Ruteri adahubuka mu byo akora atabanje gutekereza. Ubwo bwitonzi no kwishyira mu mutuzo atatekerezwagaho, ubutwari no gukomera ku bitekerezo bye byamwongereye imbaraga, bituma ashobora gusubizanya ubwitonzi inyuma. Icyemezo yafashe kandi agifatanya ubwenge n'icyubahiro byatangaje abanzi be bagwa mu rujijo, bakoze isoni n'icyubahiro cyabo. Bukeye bwaho yagombaga kwitaba kugira ngo atange igisubizo giheruka. Mu gitondo cyaho ubuzima bwe busa n'ubuhungabanye kubera gutekereza imbaraga zibumbiye hamwe kurwanya ukuri. Kwizera kwe kwari mu kigeragezo gikomeye, kuko abanzi be barushagaho kwiyongera kandi imbaraga y'umwijima isa naho ari ifite imbaraga ikomeye. Ibicu by'umwijima byasaga naho ari byo bimuzengurutse bimutandukanije n'Imana. Yumvaga akeneye ikimuhamiriza ko Imana nyiringabo iri kumwe nawe. Muri ako gahinda arapfukama, umutwe wubama ku butaka, arataka cyane aniha ijwi ry'umubabaro we nta wundi wajyaga kurisobanukirwa uretse Imana yonyine. Yatakaga ati: Mana ishobora byose, Mana ihoraho, mbega ukuntu isi ari ingome, dore ifunguye imva ngo impambemo, kandi mfite ibyiringiro bike muri wowe. Niba hari ibikomeye ku isi nagiramo ibyiringiro, urwanjye rwaba ruje. Inzogera iravuze, urubanza ruraciwe. Mana, Mana, rwose wowe Mana yanjye, koresha ubwenge bwawe maze ungoboke, binkorere, kuko ari wowe wenyine ntezeho amakiriro, kuko atari umurimo wanjye ahubwo ni uwawe. Ntacyo mfite nakora, ntacyo mfite kuvugana n'abakomeye b'isi, ariko ni umurimo wawe, kandi ni uw'ukuri iteka ryose. Nyagasani, ntabara. Mana ikiranuka kandi idahinduka, sinishingikirije ku muntu uwo ari we wese, ntacyo byamarira.
ikiremwa muntu cyose kiragwaguza ikimuturukaho cyose ntigitunganye. Wantoranirije uyu murimo, ndabizi. None Mana, gira icyo ukora. Mazumbi ruhande kubw'izina ry'umwana wawe ukunda Yesu Kristo, unkingira akandengera akambera igihome. Ubwenge n'uburinzi mvajuru byatumye Rutera asobanukirwa n'akaga kamutegereje, bituma atiringira imbaraga ze bwite. Mu bushishozi bwe agira amakenga, ntiyishora mu gusubiza atabanje kugira agahe ko gutekereza. Imana yateguriraga umugaragu wayo umurimo ukomeye wari umutegereje. Icyamuteraga ubwoba si ukubabazwa cyangwa kwicwa urupfu rubi byari bimutegereje. Icyo si cyo cyari inkeke kuri we, ahubwo yari ageze mu gihe gikomeye cyane kandi yumvaga adafite imbaraga zihagije zo guhangana nacyo. Ubutumwa bw'ukuri bwajyaga guhungabana bitewe n'intege nke ze. Yanze kurwanira umutekano we bwite, ahitamo kurwanirira uruhande rw'Imana kugira ngo ubutumwa bwiza abe ari bwo butsinda. Ubugingo bwe bwanyuze mu bihe bikomeye biteye agahinda, nko mu gihe cy'akababaro ka Yakobo mu rugamba rwa nijoro ku nkengero z'akagezi ari wenyine. Nk'uko byabaye kuri Isirayeli cyangwa Yakobo, nawe yatsinze urugamba rw'Imana. Mu ntege nke ze, kubwo kwizera asingira Kristo umurengezi ukomeye, ahabwa ubwishingizi bumukomeza ko atazahagarara imbere y'urukiko wenyine. Ubugingo bwe busubizwamo intege n'amahoro, maze ashimishwa cyane no guhabwa imbaraga imubashisha kurengera ijambo ry'Imana imbere y'ibikomangoma n'abakomeye bo mu gihugu. Yishingikirije ku mbaraga z'Imana, Rutera yitegura intambara yari imutegereje. Atekereza uko ari busubize, atoranya imirongo imwe mu nyandiko ze, atoranya kandi amasomo amwe yo muri Bibiliya ashyigikira imitekerereze ye. Igihe cyo kwitaba kigeze, Rutera yegera ameza yariho ibyanditswe byera, maze arambika ikiganza cye cy'ibumoso kuri icyo gitabo cyera. Ikiganza cy'iburyo akizamura hejuru agitunze ijuru, maze arahira ko atazigera abura kurwanirira ubutumwa bwiza kandi azahora yamamaza kwizera kwe, nubwo byaba ngombwa ko abihamisha kuvushwa amaraso. Yongeye kugarurwa imbere y'urukiko, mu maso he hari huzuye amahoro nta bwoba na buke bumugaragaraho. Ituze n'ubutwari yari afite byahamyaga ko ari umuntu w'Imana imbere yabo bakomeye b'isi. Umusirikare mukuru w'umwami amubaza niba gikomeje amahame ye cyangwa yemera kuyareka. Rutera amusubizanya ijwi ryoroheje ryicishije bugufi, atarakaye kandi adahubutse, nk'uko n'ubusanzwe imyitwarire ye yari imenyereye kubaha, yerekana ibyiringiro muri we n'umunezero bitangaza abari muri iyo nama. Umugoroza asubiza iteraniro ntambebye ati: "Nyakubahwa mwami, bikomangoma, bakuru b'ubutegetsi, ndabitabye mu cyubahiro cyanyu nkurikije itegeko nahawe ejo, kandi ndabingingira kubw'imbabazi z'Imana ngo mwumve neza ubusobanuro bw'ukuri nemera rwose ko ari impamo. Ndabiseguraho mbasaba imbabazi nindamuka mvuze imvugo mutamenyereye ibwami kubwo kutabimenyera, kuko ntakuriye mu bikari by'abami, ahubwo narerewe mu icuraburindi ry'ikigo cy'abihaye Imana." Mu gisubizo cyahoranyije ikibazo yabajijwe, avuga ko ibitabo yanditse byose bidahuje. Muri bimwe, yanditse ibyerekeranye no kwizera n'imirimo myiza, kandi n'abamurwanyaga bemeye ko ibyo bitabo ari byiza kandi bifitiye abantu akamaro. Kubica mu bantu byaba ari kimwe no guca ukuri bose bemera. Umugabane wa kabiri w'ibitabo bye wari ugendereye kurwanya, gushayisha mu bibi no gutanga urugero rukojeje isoni bigaragara mu buyobozi bw'ubupapa. Guca izo nyandiko byaba ari ugutera inkunga ubugizi bwa nabi bw'Abaromani, urugi rukaba rufunguwe ngo bamarire ku icuma baziranenge benshi. Naho umugabane wa gatatu w'inyandiko yemera ko yarwanyije abantu ku giti cyabo bahagarariye ubugizi bwa nabi bw'ubupapa bakaburengera. Kubwe abo bantu yemera ko rwose yabatondetse cyane kurenza uko byari ngombwa. Ntabwo yigiraga intungane, ariko ubwe ntiyashoboraga kunenga ibitabo bye, kuko yari kubateye inkunga imbaraga y'ubugizi bwa nabi kandi akabateje akaga ubwoko bw'Imana bugashyirwa mu karengane karushijeho kuba kabi cyane. Aza kongeraho ati: "Ahasigaye njye ndi umuntu, ntabwo ndi Imana. Niyo mpamvu nta kindi nashobora gukora usibye gukurikiza urugero rwa Kristo." Aravuga ati: "Ndabasabye rwose mu izina ry'Imana nyir'imbabazi ngo mwe nyakubaha umwami w'abami, namwe bikomangoma mwese cyangwa undi wese mu banyacyubahiro na rubanda kunononsora mukanyerekaho nibeshye mukoresheje amagambo y'intumwa n'abahanuzi. Icyo nsaba gusa ni uko munyemeza ikosa ryanjye, ndemera kwisubiraho kandi ndaba uwa mbere kujugunya ibitabo byanjye mu muriro. Ndaregwa kuba narabaye intandaro y'amacakubiri mu bantu kubw'amahame yanjye, nkaba narateje ibibi byose n'ingorane bibangamiye ubwami, kandi ejo nabwiwe amagambo akomeye yo kunyaha kubw'ibyo. None rero ndabihamya ku mugaragaro, nta kinezeza nko kubona ayo macakubiri abaho bitewe no gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana
kuko ibyo bitanyuranyije n'umugambi w'iryo jambo nk'uko umukiza yabivuze ati mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota gusobanukirwa n'ubwenge bw'Imana no gukiranuka kwayo birakomeye birakwiye ko tubitekerezaho neza kugira ngo uko kutumvikana kubabaje kutarushaho kwiyongera kukaba intandaro y'isuri y'ubuhenebere bukabije mu by'umwuka kubera kwiyemera imbaraga n'ubwenge bigatuma ijambo ry'Uwiteka ritukwa abaryumvira by'ukuri bakarenganywa ntabwo babinteye kubaha ingero nyinshi zigaragaza ibyo maze kuvuga bivuye mu byanditswe byera mwibuke Farawo abami b'i Babuloni ndetse n'abami ba Isirayeli bashatse gukomeza ingoma zabo bakurikije inama zivuye mu bwenge bw'abantu ariko ibyo nibyo byabarimbuje kuko Imana itungura abanyabwenge mu bucakura bwabo yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo ubwo Ruteri yavugaga mu Kidage noneho bamusaba gusubira mu byo avuze mu Kilatini nubwo yasaga nunaniwe kubw'ibyo yari amaze kuvuga ntiyanze uko gusaba ahera ko asubira muri ya mvugo mu buryo bwumvikana neza n'imbaraga nk'izo yakoresheje imbere yari akiri mu burinzi bw'Imana no gukoreshwa nayo kugira ngo iryo jambo risubirwemo neza ibitekerezo bya benshi mu bikomangoma byari byarahumishijwe n'amakosa no gusenga by'umuhango ku buryo batashoboye guhita basobanukirwa n'ibitekerezo bya Ruteri ariko ubwo yasubiragamo nibwo bashoboye gusobanukirwa n'ukuri ababwira abari baramaze kwinangira badashaka kubona umucyo biyemeje rwose kutazigera bemera ukuri nibo bagize uburakari bukomeye babonye imbaraga idasanzwe mu magambo ya Ruteri ubwo yari amaze kuvuga umunyarukiko w'i Treveze mu izina ry'umwami w'abami amubwira n'ubukana ati ntiwashubije ikibazo wabajijwe turifuza igisubizo cyawe cyahuranije kandi cyumvikana dusubize yego cyangwa oya wemera cyangwa uhakana kwisubiraho umugorozi arabasubiza ati nk'uko nyakubaha mwami namwe abakuru b'ubutegetsi mwananshatseho igisubizo gitunganye kivunaguye cyumvikana ndabasubiza igisubizo kimwe gusa nicyo kiki sinshobora kureka kwizera kwanjye ku bwa papa cyangwa ku bw'inama kuko bigaragara neza yuko kenshi bayobaranaga amakosa kandi inyigisho zabo ziravuguruzanya nuko rero ndamutse ntemejwe n'ibyanditswe byera ngo amasomo nigishije nyumvishe mu mutima yuko nyuranyije nabyo ntabwo narota mbikora kuko umukristo waturi binyuranyije n'iby'umutima hano umwemeza aba yishyize mu kaga dore mpagaze hano nta kindi mbasha gukora Imana imfashe Amin. Nguko uko uwo mukiranutsi yahagaze ahagarara ashikamye rwose ku rufatiro rukomeye rw'Imana umucyo wo mu ijuru umurasira mu maso ubukuru bwe n'imico ye myiza amahoro n'umunezero yari afite mu mutima we byagaragariye bose ubwo yahinyuzaga ibinyoma agahamya ubukomere bw'ukwizera kunesha iby'isi inama yose imara umwanya icecetse iri mu kayubi mu gisubizo cye cya mbere Ruteri yari yavuganye ijwi ryoroheje yicishije bugufi cyane nk'ufite ubwoba abo mu ruhande rwa papa bari bamubonyemo ikimenyetso cyo gutangira kudohoka bari bategereje kumuha igihe gusa cy'amahirwe ya nyuma yo gutekereza kwisubiraho umwami w'abami Sharira ubwe amaze kubona imvugo yisa n'irimo agasuzuguro kandi yoroheje niko kuvuga ati nukururiya muntu si uzatuma nteshuka ngo mve mu byo nsanzwe nizera ariko ubutwari n'ubwumvikane bw'igisubizo cya kabiri kimwe n'ubusobanuro bujambuye bw'ibitekerezo bye byatangaje abantu bose umwami w'abami ntiyashobora kubyihanganira niko kuvuga ati uriya mupadiri avugana umutima utagira ikibi n'umushinja n'ubutwari budahungabana ibikomangoma by'Ubudage byaribanaga agasuzuguro kavanze n'ibyishimo uwo muntu waruserukiye igihugu cyabo abanyaroma bari batsinzwe icyo baburaniraga cyasaga naho cyagize umwaka uwo munsi bishakiraga kuguma ku butegetsi gusa batitaye ku byanditswe ahubwo bashingiye ku gitugu gusa n'ibitekerezo bidahinduka by'ingoma y'ubupapa Munyarukiko asubirana ijambo ati niba utisubiyeho umwami w'abami n'ubwami bwose bw'ingoma ye bari bwirebera igihano kigenerwa umuyobe wikomeza mu mutwe abari inshuti za Ruteri bari bashimishijwe n'imvugo idakemwa bamaze kumva iryo jambo bahinda umushyitsi ariko umunyabwenge avuga nituza ati Imana imfashe kuko nta mpamvu yo kwisubiraho bamusohora mu cyumba cy'urukiko kugira ngo ibikomangoma bivuga n'ibyirangira ry'urubanza Buri wese yabonaga ko icyo ari igihe cy'akaga ku Bukristo. Ruteri mu gukomeza kwanga kwisubiraho byajyaga kugira ingaruka y'igihe cy'imyaka magana menshi mu mateka y'itorero. Bituma bongera kumuha andi mahirwe yo kwibaza ngo areke ingingo z'amahame ye agarurwa buheruka imbere y'inteko y'abantu. Nibwo bamusabye nanone kwibaza kureka amahame ye. Arababwira ati: "Nta kindi gisubizo mfite kirenze icyo nabahaye."
Birumvikana ko kumutinyisha cyangwa kugira ibyo bamusezeranira atari byo byajyaga kumuvana ku izima. Abayobozi bakuru kwa Papa barakazwa cyane no kubona ububasha bwabo bwubashywe ndetse buhindisha umushyitsi abami n'ibikomangoma, none bukaba busuzuguwe n'umupadiri woroheje. Byari bibatindiye kugira ngo bumvishe uwo mupadiri bamubabaze kugeza gupfa. Ariko Ruteri yari yamaze kugira ayo makenga. Nicyo cyatumye yababwiranaga byose ikinyabupfura no kwitonda bikwiriye umukristo. Amagambo ye ntiyarangwagamo ubwirasi cyangwa amafuti. Ntabwo yari umuntu ukireba ubwe cyangwa ngo yite ku isumbwe ry'abantu bakomeye. Icyo yiyumvagamo gusa ni ukuba ari imbere y'Imana, isumba cyane Papa, abami ndetse n'abami b'abami. Kristo ubwe niwe wavugiraga mu byo Ruteri yahamyaga, abihamisha imbaraga n'icyubahiro, kugeza ubwo amagambo ye yabahwituye mu mitima, agatangaza inshuti ze kimwe n'abanzi be. Umwuka w'Imana yari kumwe n'iyo nama, akabakaba imitima y'abayobozi b'igihugu. Bamwe muri abo bakuru batuye rwose yuko ibyo Ruteri avuga ari iby'ukuri nta shiti. Hariho abababajwe n'amagambo ye, ariko abandi bakaburabura. Nanone hariho abandi bataruhije bagaragaza ko bemera ibyanditswe byera ubwabo, mu bihe byakurikiyeho batuye bashize amanga iby'ubugorozi bw'idini ko babyemera. Wa wundi Elector Frederico yategereje ibyajyaga kuva mu nama afite amatsiko, kandi yari yategeye amatwi ibyo Ruteri yavugaga bimuhagaritse umutima. Yishimiye ubutwari no kudahindaganywa no gushira amanga by'uwo mwubahamana w'icyatwa, bituma nawe yishimira kumurengera no kumurinda. Elector Frederico agereranyije ibye n'ibyabo byajyaga impaka, asanga Ruteri abazimba cyane. Abona ko ubumenyi bwa Papa n'ubw'abami n'abepiskopi butsindwa cyane n'iby'ukuri Ruteri yahamyaga. Uko byari bimeze, ubutware bw'i Roma bwari bumaze gutsindwa, ibi byajyaga kugaragarira amahanga yose n'imiryango yose yajyaga gukurikiraho. Bamaze kubona umusaruro uvuye mu buhamya bwa Ruteri, intumwa ya Papa igirira impungenge cyane ubutegetsi bwa Papa, maze yiyemeza gukoresha ibishoboka byose ngo ikureho byangushye umugorozi. Akoresheje imvugo y'uburyarya n'ubuhanga yari afite kurusha abandi benshi, yereka umwami w'abami wari ukiri muto yuko byaba ari ubuswa kandi biteje akaga kurekura umupadiri udafite agaciro, maze tukemera guheba urukundo no gushyigikirwa byari bifitiwe ubutegetsi bw'i Roma. Ayo magambo ntiyasize ubusa. Nyuma y'umunsi Ruteri yitabyeho, umwami w'abami Charles Kent yoherereza urukiko ubutumwa bumenyesha ko we yiyemeje gukomeza amatwara ya politike bamubanjirije, kandi ko azakomeza gushyigikira itorero gatolika. Ruteri wari wamaze kwanga kwisubiraho ku byo yitirirwaga ko ari amakosa, ibihano bibabaje byagombaga kumugeraho ubwe kubw'ubuhakanyi yigishije. Umupadiri umwe uhaguruka akarwanya kwizera kw'abakristo. Nzatanga ubwami bwanjye bwose, ubushobozi bwanjye, inshuti zanjye n'umutungo wose, umubiri, amaraso, umwuka n'ubugingo bwose kugira ngo mpagarike ayo marorerwa. Ngiye kurekura Martin Ruteri, ariko mubuze kongera guteza akaduruvayo mu bantu, hanyuma nzakurikizaho kumurwanya n'ubuyobe bwose buzamugaragaraho n'abayoboke be, mbace mu itorero nkoresheje itegeko n'ubundi buryo bwose bushoboka kugira ngo bitsembwe. Ndasaba abagize ubutegetsi bose kwitwara nk'abakristo b'ukuri. Umwami w'abami abivuga atyo, anasaba ko urwandiko rw'inzira rurinda Ruteri rwitabwaho, kuko mbere yo kumuhagurukira bagombaga kumureka akabanza kugira iwe mu mahoro. Ibitekerezo bibiri bihabanye bigaragara ubwo mu rukiko. Intumwa zikorera mu bwihisho ba maneko n'abahagarariye Papa bongera gusaba ko urwandiko rw'inzira rwahawe Ruteri rutitabwaho. Baravuga bati, uruzi rwa Rine rugomba gushyirwamo ivu rye nk'uko rwashyizwemo ivu rya Yohana Huse dore hashize imyaka ijana. Ariko ibikomangoma byo mu Budage, nubwo nabyo byari mu ruhande rwa Papa, bikaba byari abanzi bakomeye ba Ruteri, banze kwemera ko gasuzuguro gapfobya kwizera gushikamye kandi guhesheje igihugu cyubahiro. Babibutsa akaga kakurikiye urupfu rwa Huse, maze bavuga ko batakongera gutinyuka guteza akaga nk'ako igihugu cy'Ubudage n'umwami wabo ukiri muto. Umwami Sharira ubwe aza gusubiza icyo gitekerezo cy'ubugoma ati, kwizera nyakuri no gukiranuka biramutse byirukanywe ahandi hose, byagombye kubona ubuhungiro mu mutima w'ibikomangoma. Ariko abanzi ruharwa b'umugorozi bamugira inama mbi yo kwemera gukorana nabo nk'uko Sigismund yabigenje mu gihe cya Huse, ngo bamushyikirize itorero rimufatire ibyemezo. Maze bibukiranye uko byagenze mu gihe inama yari ikomeye ubwo Huse yerekanye iminyururu yari imuboshye, akibutsa umwami kwizera yarahiriye. Umwami yarasubije ati, ibyo simbikangwa nka Sigismund. Nyamara Sharire nawe yahakanye ukuri kwa Ruteri igihe yandikaga ati, icyifuzo cyanjye ni ugukurikiza urugero rw'abakurambere.
yari yariyemeje kutazareka inzira y'umucyo nubwo byaba gushaka gukurikiza ukuri cyangwa ubutabera. Uko byakozwe na basekuruza, azakomeza gushyigikira ubupapa nubwo haba mu bwicanyi no mu bibi byose buregwa. Ahera ko yanga kwakira umucyo mushya urutu w'ababyeyi be, yanga no kwemera gukora icyo ari cyo cyose batigeze bakora. Hari benshi bameze batyo muri iki gihe bakomeza kwihambira ku migenzo n'imico ya basekuru. Iyo umukiza aberetse umucyo mushya, barawanga kuko batigeze bawubonana basekuru. Ariko ntabwo turi mu bihe bihwanye n'ibya basogokuru. Kubw'izo mpamvu, inshingano zacu ntizihwanye n'izabo mu gihe cyabo. Imana ntabwo izatubabarira niba kugira ngo turangize inshingano zacu butubanza kwigana urugero rwa basogokuru, aho kureba urugero rw'ukuri mu ijambo ry'Imana twandikiwe. Inshingano yacu ni nini cyane kuruta iya basogokuruza. Dushinzwe umucyo badusigiye nk'umurage, nyamara dushinzwe nanone umucyo twabonye wiyongereyeho tumurikirwa n'ijambo ry'Imana. Yesu yabwiye Abayuda banze kwizera ati, "Iyaba ntaje ngo mvugane nabo, ntibaba bafite icyaha. Ariko noneho ntibafite uko biregura icyaha cyabo." Imbaraga y'Imana nanone yari yerekaniwe muri Luteri ngo ibwirwe umwami w'abami n'ibikomangoma by'Ubudage. Uko umucyo w'Imana wavaga mu ijambo ryayo, niko umwuka wayo yawukwizaga ubuheruka mu nteko y'abantu. Nk'uko Pilato mu myaka 100 mbere y'icyo gihe kubw'ubwibone no kuba ikirangirire byatumye yinangira umutima ntiyakira umukiza w'isi, nk'uko Felix yatinye agahinda umushyitsi, yohereje intumwa y'ukuri agira ati, "None genda, nimbona uburyo nzagutumira." Nk'uko Agrippa watinywaga yageze ubwo avuga ati, "Ubuze hatukanyemeza kuba umukristo." Umwami Sharire ntiyemera ubutumwa mvajuru, yiyemeza gukurikiza kamere ye y'ubwibone na politike yo kutemera umucyo uwo ari wo wose nubwo waba uw'ukuri. Inkuru z'impuha yuko hariho umugambi wo kwica Luteri zakwirakwizwaga hose mu mudugudu bibabaza benshi. Abakundaga umugorozi Luteri bari benshi cyane, kandi bari bazi ubugome Roma yagiriraga batinyukaga bose kutavuga rumwe nayo, nuko biyemeza gushaka uburyo bwose bwatuma aticwa. Ibikomangoma 100 menshi biyemeza kumurinda. Benshi banenga kumugaragara intege nke ziri mu butumwa bw'umwami bushyigikira ubutegetsi bw'inkoramaraso bwa Roma. Inyandiko zitari zimwe zagiye zimanikwa ku mazu n'ahagaragara hose, zimwe ziciraho iteka Luteri, izindi zimurengera kandi zimushyigikira. Urwandiko rumwe muri zo rwavugaga amagambo asobanutse y'umunyabwenge wagize ati, "Wa gihugu we, iyo ufite umwami ari umwana muto kandi ibikomangoma byawe bikaba ibiryakare, uba ubonye ishyano." Urukundo rubanda bari bafitiye Luteri rwatumye mu gihugu cyose cy'Ubudage umwami w'abami n'abajyanama be bose babona ko guhohotera Luteri bakamwica byahungabanya amahoro y'igihugu cyose ndetse n'ubutegetsi. Federico w'Isaxe yagiraga amakenga ntagaragariza ibitekerezo by'umugorozi, nyamara agakomeza kumuhanga amaso mu byo akora n'ibyo abanzi be bakora. Mu gihe ku rundi ruhande hari abadahisha rwose uruhande baherereyemo bakanagaragaza ko bashyigikiye Luteri. Ibikomangoma, abagenda ku mafarashi, abakomeye bo mu gihugu, abanyamadini n'abandi benshi bazengurukaga icumbi rya Luteri bakinjira bakarigenzura nk'aho bamubonamo kuba umuntu w'indengakamere. Yemwe n'abamubaragaho amakosa ntibaburaga gutangarira uwo muntu ufite ubupfura bungana butyo butuma yemera guhara amagara ye aho kunyuranya n'umutima we uhana. Bakoresha ubushobozi bwabo bwose kugira ngo Luteri yemere kumvikana na Roma. Ibikomangoma n'abakomeye mu bwami bamwereka ko nakomeza ibitekerezo binyuranyije n'iby'itorero n'abepiskopi azacibwa mu gihugu kandi atazongera kubona uburinzi. Luteri abasubiza iryo jambo agira ati, "Inkuru nziza ya Kristo ntishobora kuvugwa ngo habure imbogamizi." Byashoboka bite rero ko ubwoba no gutinya urupfu byantandukanye n'umukiza n'ijambo rye kandi ari ryo kuri konyine? Rekada, nahitamo ahubwo gutanga umubiri wanjye ukavushwa amaraso ndetse n'ubuzima bwanjye bwose. Bongera kumwingingira kwemera umwanzuro w'urubanza uri butangwe n'umwami w'abami, kandi ko atagomba kugira icyo atinya rwose. Arabasubiza ati, "Mbyakiranye umutima mwiza rwose ko umwami w'abami, ibikomangoma n'abakristo bato bose muri ubu bwami basuzuma bagacira urubanza ibitabo byanjye. Ariko icyo mbasaba ni uko babigereranya n'ijambo ry'Imana. Twebwe abantu icyo dusabwa gusa ni ukuryubaha. Ni ryo rigenga umutima nama wanjye, kandi kuba imbohe yaryo ni byo binezeza." Bongeye kumwoherereza izindi ntumwa, arazisubiza ati, "Ndemera kureka urwandiko rw'inzira. Nshyize ubugingo bwanjye mu maboko y'umwami w'abami, ariko ibyo kumurekurira ijambo ry'Imana ntibikabeho." Avuga yeruye ko yemera iby'inama rusange yemeza, niba ibyo bemeza bitanyuranye n'ibyanditswe byera. Yongeraho ati,
kubyerekeye ijambo ry'Imana no kwizera, buri mukristo wese ni umucamanza nk'uko papa ari. Uretse ko papa ashyigikiwe na miliyoni z'abajyanama, ari inshuti, ari abanzi be bose bagera aho babona ko gukomeza kumwingingira kwiyunga n'ubupapa bidashoboka. Iyo Rutera ateshuka ku kajambo na kamwe gusa, Satani n'abamarayika be baba baratsinze. Ariko ubutwari bwe n'ukuntu yahagaze atajahagurika byatumye itorero rigira umudendezo, iryo ribitangiriro ry'igihe gishya cy'amahoro. Ubuyobozi bw'uwo mugabo umwe rukumbi watinyutse kwihandagaza bikuye ku mutima agahagararira idini bwagize imbaraga yo guhindura imiterere y'idini n'isi yose. Si ibyo mu gihe cye gusa, ahubwo byari n'ibyo mu gihe cyajyaga gutera abantu imbaraga kugeza ku mperuka y'isi, bisobanura ngo abajyaga kuzarenganywa bose nkawe. Ubushobozi n'icyubahiro by'Imana byagaragaje ko bitsinze inama z'abantu ndetse n'ubushobozi bwa Satani ubwe. Bidatinze Ruteri aza guhabwa itegeko n'umwami w'abami ryo gusubira iwe, yarazi ko icyo kimenyetso kigiye gukurikirwa no kumwica. Ibihe bibi biteye ubwoba byari bimwugarije, ariko ava iwomzi umutima we wari wuzuye amahoro n'umunezero. Yagize ati, Satani ubwe niwe wari ufashe uwo murwa wa papa, ariko Kristo yari afitemo icyanzu gihagije, kandi umunyaburiganya yemera ko Kristo ari we ufite imbaraga kumurusha. Amaze kugenda, ntiyashatse ko gukomera ku byo yizera bifatwa nk'aho ari ukugomera ubutegetsi. Ruteri yandikira umwami w'abami ati, Imana niyize imitima yacu. Imbere umugabo yuko niteguye kubaha byimazeyo nyakubaha umwami w'abami, haba mu munezero cyangwa mu gihe cy'umubabaro, byaba kubaho cyangwa urupfu, ariko ntagize ikindi ndutisha ijambo ry'Imana, kuko ari ryo ribeshejeho umuntu wese. Mu bikorwa byose muri iki gihe, gushikama kwanjye ntikuzahinduka, kuko inyungu cyangwa igihombo muri byo ntibigereranywa n'agakiza. Ariko Imana ishaka ko mu birebana n'iby'ubugingo buhoraho hatagira umuntu wumva ko arutundi. Kwicisha bugufi mu byerekeye iby'umwuka niko gusenga kukuri kutagira undi kugenerwa uretse umuremyi wenyine. Amaze kugaruka na none, umugorozi yongera kwakirwa n'abantu bo mu nzego zose bamushima. Bibi gitangaza kubona yakirana umunezero n'abayobozi b'idini, kandi ari umupadiri wavumwe na papa, kandi abayobozi mu nzego za leta bakamwakirana urugwiro, kandi ari umuntu wasuzuguwe n'umwami w'abami. Ndetse bamusaba kubwiriza nubwo yari atabyemerewe n'umwami w'abami, yemera kuzamuka kuri aritarati, sinigeze niyumvisha ko ijambo ry'Imana ryagira igihe ritavugwa. Niki cyatuma ntarivuga n'ubu? Ubwo hari hashize igihe gito avuye iWOMS, maze abayoboke ba papa bahabwa inyandiko n'umwami w'abami imuciraho iteka. Inyandiko ze ziciriwe urubanza rwo gutwikwa, kandi ubuzima bwe butanzwe mu maboko y'uwo ari we wese uzamushaka nyuma yo kurangira ku rwandiko rw'inzira. Iyo nyandiko yanditswe n'intumwa ya papa yihanangiriza uwo ari we wese uzihandagaza agacumbikira umudayimoni ufite izina rya Ruteri wihinduye ishusho y'umuntu akiyambika icyubahiro cy'umupadiri, uzamuca iryera wese asabwe kumufata akamushyikiriza urukiko rw'umwami w'abami. Abamuyoboka bose n'abatemera gukurikiza iri tegeko nabo bafatiwe ibyemezo ku mutungo wabo. Wa wundi elektoro w'i Saxe n'ibikomangoma byari bishyigikiye Ruteri bose bari bamaze kuva iWOMS nyuma yo kugenda kwe, kandi itegeko ry'umwami w'abami ryemezwa n'ikimenyetso cy'inama. Noneho Abaroma bari mu byishimo, kuko bibwiraga ko amaherezo y'umugorozi ageze ku musozo. Ariko muri ayo masaha ya kaga, Imana yari yateganirije umugaragu wayo icyanzu. Ijisho ritagoheka ryari ryakurikiranye amagenzi yose ya Ruteri, kandi umutima wa nyirimpuhwe wari witeguye kumugoboka. Birumvikana ko nta kindi cyajyaga gushimisha Abaroma uretse urupfu rwe, kandi yajyaga gusimbuka amajanja y'ingwe ari uko abonye ubwihisho. Imana ikorera muri Federico w'i Saxe, imuha igitekerezo cy'uburyo bwo kurinda umugorozi. Abifashijwemo n'inshuti ze z'ukuri, umugambi wa Federico w'i Saxe ushyirwa mu bikorwa. Rutera agira ijisho ryiza mu banzi no mu bakunzi be. Mu rugendo rwe agaruka arafatwa, bamutanya n'abo bari kumwe, maze bamwihutisha bwangu mu mashyamba y'Ituringe, bamugeza i Wartburg, ahantu hitaruyeho mu misozi. Kujyanwa kwe akagezwa aho hantu byabaye amayobera, ku buryo na Federico ubwe yamaze igihe kirekire atarasobanukirwa n'uburyo yagejejwe aho hantu. Uko kutabimenya kwari gufite umugambi. Mu gihe cyose Federico atarasobanukiwe n'ubwihisho bwa Ruteri, ntiyajyaga no kumenya uko yabihishurira abandi. Icy'ingenzi gusa ni uko yari azi ko ari ahantu h'umutekano, ibindi ntibyari ngombwa. Ibihe by'umuhindo, urugaryi, impeshyi n'itumba byose biraza birinda birangira Rutera kiri muri icyo gifungo. Uwitwa Leandre n'abambari be ubwo bari bishimye cyane, bibwira ko umucyo w'ubutumwa bwiza urimo kuzima. Nyamara aho kuba bityo,
Umugorozi yari arimo arushaho kuzuza itara n'ubutunzi bw'ijambo ry'Imana, kandi umucyo waryo wajyaga kumurikana imbaraga nyinshi kuruta mbere. Muri ubwo bwihisho butuje, Wartburg Luteri yari yishimiye kubona akanya ko kuruhuka amakimbirane, ariko ntiyajyaga kunezezwa no kwigumira mu kiruhuko gusa atuje. Kuko yari amenyereye ubuzima bwo gukora no guhangana, ntiyari gushimishwa no kuba imburamukoro. Muri iyo minsi yo kwiherera, ishusho y'itorero yamuzaga imbere maze akaboroga afite kwiheba. Mbega, nta muntu n'umwe utinyutse guhaguruka ngo abure urukuta rukingira inzu ya Isirayeli muri iyi minsi y'umujinya w'Imana. Nuko ibyo bitekerezo bikagaruka kuri we, agatinya kuba yaregwa ubugwari kuko yahunze kurwana, ubundi akigaya gutinya kubabazwa n'imibereho ye. Ariko buri munsi yagiraga ibyo akora, kandi byinshi birenze kuba byakorwa n'umuntu umwe. Ikaramu ye ntiyigeze ihwema kwandikishwa. Mu gihe abanzi be bibeshyaga ko bamucecekesheje, baje gutangazwa no kubona ibimenyetso byinshi bigaragaza ko agikora. Ibitabo byanditswe n'intoki ze byasohotse ari byinshi bikwira Ubudage. Akorera abagenzi b'igikorwa gikomeye cyane cyo gusobanura isezerano rishya mu rurimi rw'Ikidage. Hejuru aho kuri uwo musozi, aho yamaze igihe cyaba hafi y'umwaka, yakomeje kwamamaza ubutumwa bwiza no kwamagana icyaha n'amakosa yakorwaga muri ibyo bihe. Ntabwo rero kuba Luteri yarahungishijwe uburakari bw'abanzi be, Imana yashakaga kumuha gusa agaheko kuruhuka, ahubwo yari muhamagariye nanone gukora imirimo y'agaciro gakomeye. Hari ibyangombwa bindi bisabwa kugerwaho kuruta ibyo. Muri ubwo bwiherero n'umwijima w'ishyamba ryo mu misozi, Luteri yari yatandukanye n'imvugo z'abantu bamusingizaga no kumushyigikira. Ibyo bimukiza igishuko cyo kwibona no kwiyiringira bikunze kuzanwa kenshi no gutsinda. Kubabazwa no gucishwa bugufi bimutegurira kumanuka kuri ako gacuri, aho yari yazamuriwe bya vuba vuba afite noneho gukomera. Iyo abantu banze kunyurwa n'umudendezo bahabwa n'ijambo ry'Imana, bituma bagira umutima wo kwerereza abantu Imana yakoresheje kugira ngo bace imigozi yari baboheye mu byaha n'imihango ya gipagani. Satani agerageza kuyobya abantu aberekeza ku gutekereza no gukunda abo bantu aho gukunda Imana, bagaha icyubahiro ibikoresho by'Imana, maze bakibagirwa ukuboko kw'Imana ko ariko kwayoboye ibyo byose. Kenshi cyane abayobozi b'iby'umwuka bahawe icyubahiro muri ubwo buryo bibagirwa ko babikesha Imana, nuko bakagwa mu kigeragezo cyo kwiyemera ubwabo. Igikurikira ibyo nuko bageraho bagashaka kwigarurira ibitekerezo by'abo bantu, maze bakabagira abayoboke babo aho kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Umurimo w'ubugorozi wagiye udindizwa n'abahamagariwe kurengera ukuri, ariko nyuma bakagwa muri uwo mutego. Umukiza yashakaga gukiza ako kaga igikorwa cy'ubugorozi. Ntiyifuza ko uwo murimo uhabwa ikimenyetso cy'ubushobozi bw'umuntu mu mwanya w'ikimenyetso cy'ubushobozi bw'Imana. Abantu bari bahanze amaso yabo Luteri nk'umurengezi w'ukuri kw'ijambo ry'Imana, bituma Imana ibimuhungishije kugira ngo amaso yose yerekezwe ku muremyi uhoraho rikomokaho.